tubahaye ikaze mu gice cya 27 cy'inkuru y'uruhererekane umunsi ntazibagirwa. Turizera ko igice cya 26 mwacyumvise kandi mwumvise ko cyari kiryoshye. Ubwo nabaye ntuje gato nubwo nari mukumbuye. Amasaha akomeza kwicuma, nanjye nari natangiye no kumenyera mu rugo ndetse ibyo guteka ninjye wahise ubitegura kuko nari nikumburiye inyama nakundaga kubi. Mu gihe nari ndangije kuziteka, agatima karankubise njya guhamagara mukuru wanjye ngo abyuke aze dusangire. Nakomanze inshuro zirenga 5 atanyumva, mbangize ubwoba niko kwihuta njya kubwira mama. Nawe araza arakomanga, mukuru wacu yanga gukingura. Ubwo mama yahise ahamagara papa aho yari ari ku kazi, aza yihuta ashaka abantu bicurugi bafunguye, basanga icyumba cyose cyuzuye amaraso, bahita bamwihutana kwa muganga. Shabraya, ibyo byose narabyiboneye n'amaso yanjye. Ubwo bagezeyo muganga ababwira ko yakuyemo inda y'amezi 4, ariko kubw'amahirwe we akaba akiri mu mwuka. Ariko nanone ko bamukuramo iterese ni ukuvuganya ababyeyi. Nyumvira n'ukuri Shabraya, ubwo bakomeje kumwitaho, ariko papa na mama bari barahangayitse mu rugo, igikuba cyaracitse ndetse nta n'uwari ukivuga. Brian, papa yashinjaga mama ibya mukuru wacu, akamushinja ko ntacyo yakoze mbere ngo abuze mukuru wacu kwiyandarika, ndetse kugera naho ashaka kubihisha bikamuvira mu ibyago nk'ibyo, kandi mukuru wacu nta wari umuziho ibyo bintu pe. Natwe byaradutunguye. Brian, sha, nyuma y'iminsi myinshi mukuru wacu yaje gukira arataha, ariko nyine iturisi bayikuyemo. Umunsi aza yaje akinaniwe pe. Ubwo twese twicara muri salo, papa atangira kudutuka ndetse yanga no kumva mukuru wacu byibuze n'umunota umwe wo gusaba imbabazi. Ubwo mukuru wanjye amaze kubona ko ntacyo akiramira, yahise ava mu rugo agenda atyo. Nyuma y'umwaka nibwo twamenye ko asigaye yicuruza mu tubari, akararana n'abagabo bakamuha amafaranga kugira ngo abashe kwitunga. Brian, byaratubabaje noneho bigeze kuri mama bibakarusho. Ubwo twakomeje kubaho muri ubwo buzima, ariko papa yarasigaye atwanga ndetse akanabitwereka. Inshuro nyinshi yazaga yasinze agacyurira mama, ndetse rimwe na rimwe akatumenesha tukarara hanze. Njyewe, yo babe, ihangane, n'ukuri byari bikomeye. Soso, Shabraya, wari wumva iki se ahubwo? Ubwo njye nari ngeze mu wa kabiri secondary nibwo natashye. Ngeze mu rugo ntegereje mukuru wanjye nkurikira we wigaga ku kindi kigo mu mwaka wa 5, kuko nari nahageze kare. Ndamutegereza atinda kuza, nari ndi kumwe na mama muri salo, ari kumbwira uburyo abayeho we na karumuna kanjye gato. Kumva imodoka ivuza ihoni niruka njya gukingura. Nari nzi ko ari papa uzanye mukuru wanjye nkurikira ngo muyambire. Nkikingura natunguwe no gusanga atari we ahubwo ari indi modoka. Ubwo bavuyemo mbona ni umugabo munini ari kumwe na sister wanjye n'ibikapu na matela, numva birantunguye. Ubwo twabahaye karibu baricara, hashize akanya uwo mugabo ahita avuga, we njyewe ndi directeur w'ikigo umwana wanyu yigaho, nari mubazaniye kugira ngo tuzirinde impamvu zitandukanye zaturuka ku kibazo yagize igihe yari ari mu kigo cyacu. Ubwo mama yatangiye kubaza cyane ikibazo mukuru wanjye yaba yagize, uwo mugabo ahita avuga adategwa kwa twita inda y'amezi 4. Shabraya, mama yahise agwa igihumure. Njyeweho byarandenze, ako kanya papa nawe ahitaza atangira kubaza cyane uko bigenze. Hashize akanya mama kangutse, uwo mugabo amubwira uko byagenze byose. Papa nawe atitaye kuri byose yahise atwahukamo aradukubita, asohora ibintu byose anaga hanze njye na mama na karumuna kanjye ndetse na mukuru wanjye, tugenda tutazaho tugana. Ubwo twagize amahirwe tujya kwa nyogokuru turahaba. Hashize ukwezi twumva ngo papa yakoze aksida y'imodoka yitaba Imana. Ubwo ngo yari yiyahuje inzoga kubera ibibazo, hanyuma twari imodoka.
Njiwe, oh my god, ihangane mam. So, sha Brian, twavuye aho ngaho tujya gutabara papa. Ntiwakumva agahinda twagize, ntiwakumva rubanda batwose bakatuvuga ibintu bigacika. Brian, buriya ubuzima burahinduka. Twakomeje kwihangana dutangira ubuzima bushya, dore ko twari twarasubiye no mu rugo. Mama yakomezaga kwibuka byose, akantura agahinda, akambwira ko ari njye asigaranye ku buryo mu kubaho kwanjye. Nakomeje kubizirikana kugeza na n'iyi saha. Brian, ubu mama yaranyihanangirije ambwira ko n'inkuru ibyo bakuru banjye bakoze nawe azahita yiyahura akava ku isi, kuko kubabara byo yarababaye. Brian, nanjye mpora nkuru icyatuma atongera kubabara ukundi, kuko ntaho naba nsigaye. Njyewe, yo babe, ese disi nuko bimeze? Soso, yego sha Brian, buriya niyo mpamvu ntakunda kuboneka no mu kigo nk'uko nabikubwiye. Hari benshi bagiye bansanga ariko nkabahakanira pe, ariko umutima ukomeza ushaka kubaho uko nakabayeho. Iyaba ibi nkubwiye bitari byarabaye sha Brian, byasibye amayira y'ugushaka k'umutima wanjye. Brian, umaze kunyizera igihe natumaga kariya kana icyayi ukakigaha utazuyaza, numvise njye ntangajwe n'ukuntu udafite umutima nk'uw'abandi bacuruzi. Kandi kuba mwiga munacuruza, wowe na James, nabyo nakomeje kubyibazaho cyane, nkumva ko uko biri kose hari impamvu. Niyo mpamvu nakwiyumvisemo nkikuvugisha, numva muri njyewe nshatse kuganira nawe birambuye. Gusa nubwo twisanze ahantu nk'aha ngaha, nabyo ntibyari bibi, wenda igihe kizagera. Kandi ndagushimira nanone ko wanyumvise ukemera kwikura ahantu nk'ahariya. Igihe kimwe nzagushimira, sibyo Brian? Njyewe, soso ihangane, wanyuze mu bihe bikomeye, kandi ikirenzeho nuko muri wowe wakomeje kuzirikana byose. Ntugire na kimwe wibagirwa. Soso, kuri njye siniyumvishaga impamvu wanyakira utya, gusa kuhaje. Kandi iyaba buri umwe wese yazirikanaga nkawe, yagira aho ava n'ahagera. Soso, urakoze cyane Brian, ndagushimiye kunyumvise. Ubwo soso yahise anyegera ndamuhobera, twa twiso twe tunini twari twazanye amarira ndamuhanagura. Ubundi ntangira kumukura muri modu y'agahinda yari yatewe n'ibihe yibukaga. Hashize akanya musaba gutaha, nubwo ntifuzaga kumusiga ntyo, ariko nta kundi byari kugenda. Ubwo narahagurutse, nawe ndamuhagurutsa. Njyewe, soso, igihe cyose uzajya ubona uri free, ntugatinye kuza kundeba ngo tuganire, kuko nzi ibyawe. Soso, sha Brian, urakoze cyane, kandi nawe hano ni karibu cyane. Naba mpari, naba ntanahari, akira urundi rufunguzo rwa geto uzajyuza uko ubishatse. Ntazavaho nduta bikancanga. Ubwo nahise ndufata ndarubika, ubundi nambara inkweto, mufata ukuboko turasohoka. Tugeze kuri ka karyango ampa kisi ku itama, ndamusezera nanga ko asohoka ngo kitamurye. Ubwo nahise ncaho nawe asubira inyuma. Ngeze aho nitaga mu rugo nsanga James akicaye, sinzi ibyo yakoraga. James, eh hey man, ubusanze ngiye gukinga ngo niryamire, ubundi yurara ukaza mu gitondo hari ikibazo? Ngiye wapi bro, nubwo utari umugore wanjye, ariko nta muntu w'umugabo waraye mu gasozi afite inzu ye cyangwa yikodeshereza. James, uu bro, kuri guhumura ukuntu se? Njyewe, uri fake man, urumva se mpumurane? James, ndumva uhumura amavuta y'abakobwa, ushobora kuba woza ukisiga. Njyewe, bro, uri ifu kabisa, wimbeshyera. James, ubwo suvuyeyo gutyo gusa n'igihe wagendeye? Njyewe, eh kabisa. James, man, zana intoki zawe twumve. Njyewe, ndaseka, ariko we, gabanya ibitekerezo bya fake bro, ahubwo ndumva nshaka kwiryamira ndananiwe, mpundushye. James, bro, ndabyumva umugongo wabaye barafu. None se uraryama utariye mane? Njyewe, ntumbwire kutararya. James, ntiwumva ko wariye?
ahubwo jya kuryama. Njyewe wapi bro, inzara imeze nabi. James, umva yewe, ubwo se wahavuye mutisubije imbaraga mwatakaje? Njyewe wapi, ntazo twataye bro, ahubwo mpa ibiryo ndashonje. James, reba aho ku meza, njye nagutegereje mbonye utinze ndirira. Ubwo nahise mfata agasahani ndarura ntangira kurya, numvaga nanashonje bya hatari. Ubwo nibwo James yahise anyinjirira atangira kumbaza. James, ngaho mbwira semani, byari bimeze boss? Njyewe sinakubwiye ko nta kintu cyabaye ariko. James, reka mani, noneho mwari muri mu nama cyangwa mu masengesho? Njyewe bro, ujye ureba abana bigendera buriya baba bahishe byinshi. James, gute se bro, ko numva unzimiza? Njyewe, ibya soso ni story ndende ifite page nyinshi. James, umva mani, ko ngize amatsiko se? Njyewe, iyahure arahita ashira. James, ndanze, ahubwo mbabarira umbwire. Njyewe bro, buriya uriya mwana w'umukobwa afite ibihe byinshi bitoroshye yanyuzemo bitamwemerera kwisangana gato muri biriya wumva twakoze. James, ibihe se ubwo bro? Njyewe buriya uriya soso ureba byatangiye. James, namubwiye byose ntacyo nsimbutse. James, yawe ukuntu kariya kana gateye neza birenze, ariko n'ubwitonzi baraberanye. Buriya life nubwo ari ndende ariko inzira zose zigerayo tu. Njyewe, that's true bro. James, gusa wabikoze neza, wasanga iyo ugutwa gato wari guhita ubirangiza. Njyewe, man, byari kuba bibabaje cyane ku mwana w'umukobwa ndetse nanjye ubwanjye tutibagiwe na mama we. Bro, uzajya uhorana amakenga nk'aya nkubwiye kugira ngo tuzabe abagabo bahamye. James, yego bro, urakoze cyane. Njyewe, wamvugishije cyane, none utumye mpaga, reka njye kwiryamira ndazinduka. Ubwo twahise tujya kuryama, mu gitondo twazindutse dushaka amafaranga nk'uko bisanzwe, amasaha ageze twerekeza ku ishuri na kuhaje nyinshi, dore ko twiteguraga gukora examen national. Urebye nta mwanya w'ubusa twatakazaga iyo twabaga tugezeyo. Saa sita tugiye muri refe, aho nari nicaye kuri table, nibwo nabonye soso aho yari yicaye duteganye, nsa n'umurangariye duhuza amaso, ahita areba hasi nkomeza kwirira kawunga. Hashize akanya ndongera ndebayo mba ndamubuza. Mu gihe nkireba hose ko yaba yimutse, mbona nturutse inyuma amfata ku rutugu ahita yicara iruhande rwanjye. Soso, Brian, bon appétit. Njyewe, merci soso, wowe se kutarya bite? Soso, sha Brian, byananiye tu. Njyewe, kubera iki se babe? Soso, sinzi nanjye, gusa ndumva ntashaka kurya pe. Njyewe, ngaho ihangane ugerageze dusangire. Soso, reka nkuremo kubera kukubaha, ariko pe ndumva wapi. Njyewe, soso, ntabwo uzi ko iyo umuntu atariye aba uruhinja? Soso, Brian, oya nawe wikabya, ni hehe wabonye umuntu wakuze akangana nanjye yongera kuba akabebe? Njyewe, ni wowe ngiye kubona bwa mbere. Soso, Brian, oya winshuka, ahubwo komeza ugira peti sibyo? Njyewe, reka tubanze turye tumareho ibi, ubundi ndakubwira mu kanya kantu keza. Soso, Brian, sha wambwiye? Njyewe, fasha nyine tubanze tubimare, mbona imbaraga zo kukubwira. Soso, okay, ngaho turye. Ubwo twatangiye kurya, erega tuba turabimaze, tayari tageti yanjye nari nayigezeho kuko nifuzaga kwarya. Ubwo tukimara kurya, soso yahise atangira kumbaza cyane ikintu cyiza nshaka kumubwira, mba mwongoreye mu gutwi ndamubwira. Njyewe, soso, you're so sexy. Soso yahise aseka cyane ari nako ankubita udupfunsi. Soso, Brian, kuko nicyo washakaga kumbwira? Njyewe, none se soso, sinkubwiye akantu abandi batakubwiye kuva bwacya? Soso, cyakoze byo, ariko nari niteze ikindi. Njyewe, wari witeze iki se mukobwa mwiza? Soso, nakurakoze. Ubwo tukiraho, James yahise aza adusanga aho twari turi aradusuhuza. James, soso bite se rata? Soso, ni byiza. James,
kumusasa soso ni brother wanjye ngiye arabeshya ni shehe nabo bajya basa ubwo nkimara kuvuga ntyo soso yahise andebana udusoni mu byukuri soso yari umukobwa utuje bidasanzwe maze baravuze soso arakubeshya rata yaranyanze James niba ari uko ntiyaba agitashya hitwa kwa James soso nabeshyaga rata James noneho njye nkwita Queen Brian soso araseka Brian nabyemera njye ntacyo bintwaye James Brian wowe urabyemera njye umvasha urakina nibera umwana yisonzeye urumva nakwanga kwemera James nanjye mbahaye umugisha mu izina ryanjye twese twasekiye rimwe kubera ari twe twari dusigaye muri refectoire duhita duhaguruka turisohokera twageze hanze basomye duhita dutandukana buri wese muri klase ye saa kumi zageze vuba birantungura mpeka bag ndasohoka njya kuri gate ngo ndindire James dutahe ubwo namurindiriye nk'iminota icumi nkubuze njya muri klase yabo ninjiyemo nsanga ntawurimo naho mpita mfata umwanzuro wo kuba ntashye naragiye ngeze aho nitaga mu rugo ndafungura ntangira gucuruza birinda bigira nka saa mbiri James atari yaza ariko numvaga nta kibazo igihe cyose yari buzire byageze nka saa tatu mbona James arinjiye mu kureba neza mbona ku munwa we hari kuyaga ukuntu mba ntangiye kumuseka ngiye bro kuva ryari witera ibirungo se James oya man ubibonye heza ngiye irahira bro ahubwo se ni hehe bitagaragarira James reka da bro none se byangiyeho bite ngiyewe narindi kumwe nawe se ubwo James yahise akuramo umupira w'imbeho yari yambaye mu kureba neza nanone nsanga ishati ye ya uniforme yari yambaye irahindurije noneho si uguseka njya hasi ngiyewe bro noneho dore wanaraburije sinaherutse utambaye impindurize ubwo James yahise areba nawe ariseka cyane James bro mbega umwana ngiye umwana w'intama se James oya umwana w'umuntu sha ngiye ndabona ibi neza neza kuminwa James wabimenye uzi ko ntari nzi ko yankorera akantu nka kariya abantu yeye ngiye umwana nzi se cyangwa ni umushyashya waje mu kigo no munsi James ni umwana uzi bro ngiye none se ngo yagukoreye iki gitumye uza wacitse ferima bro James nyine twari turi muri class ndi kumwe na Patos na ba Clovis bariya twari kumwe cyagiye turi kureba match ya basket nyine ndebye ku ruhande mbona umwana unyuze ku idirishya mbona hari aho muzi bandamuhamagaye abajama banjye barikanga ubwo yaje aransuhuza angezeho ati haguruka umpobere nanjye sinazuyaza mba ndahagurutse mugwamo sibwo mubajije aho agiye akambwira ko agiye kureba umwana bararana kwa muganga ubwo abansabye ko niba ndi libre twajyana Patos abanciriye agasiri nanjye menye icyo gukora ako kanya mpita mbasezera ndamukurikira turasohoka afata uruhushya tujya kwa muganga sibwo tugeze iyo tugasanga uwo mwana yakize ndetse anatashye ubwo twahise dupanga kwigarukira sinzi ukuntu mu kugaruka twanyuze kwa ba pati bandamwinginze ngo dusuhuze abandi nawe ntiyazuyaza kwemera tuba tugiyeyo ubwo twicaye hashize akanya mbona afite ubwuzu ba pati nabo sinamenye igihe bagendeye nashidutse turi twenyine tuba twigiriye mu dukino tw'abana bari mu kigero kimwe nkatwe bro twakomeje ariko bigeze aho nibuka story ya Queen Brian soso mpita nibuka feri bro ubuhamya bwa Queen wawe uzi ko ari bwo bwatumye ngarukira hafi mbaza ngo uwo mwana ninde ngiyewe umvugiye ibintu bro ninde se James kandi uramuzi ngiyewe mbwira bro amatsiko kabisa ni menshi James ni jali ya man uzi ukuntu ndi kumva natakaye mu rukundo ngiyewe ye jali yanzi James yeguma bro niwe ngiyewe kude shapu nanjye uriya mwana iyo mwitegereje neza imico ye inyibutsa ko kabebe twigeze kubana
James bro, uziko koko nanjye mbibona, hari aho namwitegerezaga nkabona yifashe nka kabebe wawe, ahubwo sinarinzi ko nawe wabibonye. Njyewe bro, njyewe ku giti cyanjye kuhaje, kandi nubwo mukoze urukundo dusa n'abarangije ubuzima bwa buri munsi bw'ishuri twabagamo, ariko nizere ko wenda muzaba mufite icyo mucyuye kandi mpamya ko kitazasaza. James byo bro, uzi kuva ku ishuri uko waje, niyo mpamvu ngiye gushyiramo agatege jariya nkamubona. Ahubwo bro, mukanya uvuze kabebe nibuka kukubaza, ujye umutekereza. Njyewe bro, hari igihe ngira nya nkicara gatekereza byinshi na wakazamo, ariko nkabyikuramo kuko byarangiye. James, man, by'imyaka igiye kuba itatu mutandukanye mutabishaka, ariko hari icyizere kuzongera kumubona. Njyewe bro, wima icyizere kitabaho, ugiye kuba nka wa wundi wavuze ngo ingorofani hinduka indege. James bro, buri upfa kuba uri muzima gusa, naho ibindi byose birashoboka usibye kunyuza ipantaro mu mutwe. Njyewe bro, tubivemo, ntasubira mu bihe bya kabebe, umwana waje ansanga ntacyo asanze, agatuza akambwira byose ntacyo ankinze, mu gihe numvaga ko ntabikwiye. Bro, ndibuka byose, sinzigera nibagirwa kabebe, sinzi niba Imana yumva abantu bayo yiremeye bari ku isi, nanjye yanyumva byibuze umunota umwe ikazampuza na kabebe, amatage yatumye dutandukana. James bro, ndakumva urakibuka byose, ntacyo wigeze wibagirwa, ariko rero mperutse kurota mwabonanye, kandi unyitege nkabye inzozi. Njyewe bro, ndakuzi wowe n'ibya bindi byawe wiha kundema agatima utitaye ku mpamo. James ma bro, sinkubeshya narabirose, nuko nibagiwe kukubwira. Njyewe aha, reka dutegereze inzozi za fake za James, nzaba ndeba. James bro, nizere ko watetse ndumva nshonje. Njyewe ngutekera se, ndi umugore wawe, ubu wabonye umugore uzajya gutekera hano? James aha, wibivuga atazankubita indobo bro. Njyewe wapi, ntiyabikora kuba yaguhaye umwanya bigezaho ngaho, nuko nawe akwiyumvamo. James aha bro, reka ndindire wenda bizakunda. Njyewe reka nze turye, ntabwo nari kurya njyenyine ntazi nahuri. Ubwo twahise dushyira ibiryo kuri plato, dutangira kurya tuniganirira, ariko wabonaga mudu nziza iyo njye na James twabaga turi kumwe, wagiraga ngo hashize imyaka nk'ibiri tutabonana, kandi mu by'ukuri twaririrwanaga. Stories twahoragamo natwe ubwacu sinzi aho zavaga, gusa byadufashaga kuryoherwa n'ibihe, ndetse kuri njye ku giti cyanjye byamfashaga kutajya kure ngo ntekereze byinshi mu bibazo ntafitiye ibisubizo. Ubwo twarangije kurya, James barateruye, numva arambwiye, James rero uno munsi ntusanzwe. Njyewe gute se bro, hari ubwo wagize amasaha 30? James kuri njyewe ndumva wagira ngo nibwo menye ku izuba rirasa ubundi rikanarenga. Njyewe noneho ntabwo wari unazi ko umwijima wimurwa n'umucyo, ndetse ukwezi n'inyenyeri bimurikira intambwe z'ibiremwa Imana yiremeye. James bro, ibyo umbwiye ni njyewe, nanjye kuva uyu munsi nabonye ukwezi kumurika mu mutima wanjye, umwijima natewe na fiye wimukiye urumuri rwa jali. Njyewe bro, urukundo ko ruryoha, uri kubivuga ubisubiramo nta bwoba, nta soni ufite zo kubihamya. Wow James bro, ahubwo reka dusenge dushimire Imana yabikoze. Guys, bwari ubwa mbere James ambwiye gusenga, igihe cyose twari tumaranye nibwo numvise koko imbaraga ziba mu muntu zimutera gukora ibyo atigeze akora, zigatuma yibuka ibyo yari yaribagiwe. Muri make, nashimishijwe n'urukundo rwari ruri muri James icyo gihe. Ubwo James yahise yipfuka mu maso aratangira, James mana yanjye ndagushimira kuri seriye ukora ibintu bitandukanye birenze, uyu munsi ndumva nuzuye kubera Jalia, uzabikore nk'uko wabishatse kuko ndi kumva bindimo. Amen.
ubwo twarangije gusenga numva naseka ariko ndihangana kuko byari isengesho kandi ari ryo kubaho. Duhita tujya kuryama, twakangutse mu gitondo duteka icyayi, ducuruza gato. Amasaha yo kujya ku ishuri aragera, dufata utubage turaheka turasohoka. Tugikinga mbona Soso aturutse hahandi hepfo gato aho yamanukiraga, ahitaza araduhobera. Duhita tujyanirana twerekeza ku ishuri. Njyewe, bebe bite byawe ko mbona wananutse? Soso, si wowe se? Njyewe ntese Soso James. Soso, mundegere ninsanga ariwe ndahita nkwereka icyo mukorera. Soso, none se kunaherutse uduha umugisha ngo ndi Queen Brian byahereye hehe? James, ahubwo ndabibaza wowe, ni ryari wabonye umwamikazi ava iruhande rw'umwami? Njyewe, bro mumbariza ahubwo. Soso, ariko mana we, narinzi ngo James agiye kunshyigikira, none ahise anyigarika ku mugaragaro. Njyewe, Soso ugomba kwica amanda ahubwo. Soso, sha Brian nyine mumviriyeho indi imwe nta kundi ndayemeye, ahubwo se Soire murahari? James, Soire njye ntabwo mboneka, murihangana, hari umwana ujya kunsobanura isomo riri kunsinda muri iyi minsi. Soso araseka, ariko we Brian, nawe se ufite umwana ujya gusobanuza? Njyewe, ni wowe bebe, humura, isomo ry'uno munsi ni wowe urisobanura. Soso, wow, ntiwumva rata, jyureka James n'ubundi ibyacu azabimenya byageze kure. James, reka mbe mbayobye, ndumva mutangiye iby'abami n'abamikazi. Soso araseka, sawa amasomo meza utaza kubona zero mu isomo. James, sawa Queen Brian. Ubwo James yahise acaho nsigarana na Soso. Twari tumaze no kugera mu kigo duhagaze imbere ya klasi yabo. Soso abarambwiye. Soso, Brian, kunashakaga kugusaba akantu, sinzi niba ubyemera. Njyewe, mbwira nta kibazo, ndaza kwemera, ndakeka utansaba ibyo ubona bigoye cyangwa ntafite. Soso, yo Brian humura sha, sinakwaka icyo udafite cyangwa nkugore mu buryo ubwo ari bwo bwose, ahubwo nyine dufite fete ya fedane, ndifuza ko wazaza tukajyana ukamba hafi mu byishimo byacu byo kurangiza secondary. Brian, ndumva byanshimisha kandi nasigarana urwibutso rwawe ku mutima. Njyewe, ese ni ibyo gusa? Soso, yego Brian, ahubwo mbwira uko byakiriye. Aha niho dusoreje igice cya 27 cy'inkuru y'uruhererekane, umunsi ntazibagirwa.